amakuru nsa meze neza nani ndandukomeye natwe turaope turakomera turashimira imana nta kibazo bana ndabona ukomeye nta kibazo ibintu bimeze neza ameze ate se kibazo se igihoza ameze neza nta kibazo afite ni muzima ntabwo ndi kumubona nyine muri iyi minsi niyo mpamvu umutima wanjye wari urimo umunyishyuza buri munsi nyine mfashe urugendo rwo kuza kumureba cyane byiza rwose ameze neza ntariwe ariko igihoza uramukunda cyane buriya ni ubuzima bwanjye kabisa reka ndamutse mpuze bya bindi reka ku buryo wasara ngaho reba ikintu kinguye mu rugo nyine kikazana ahangaha mva kiri natwe rega nyine ni byiza wisanze no mu muryango natwe turagukunda nyine byumve nkubwire neza urabona gihozo umukobwa ebantu bamuze ku mutima bya hatari tukiri no ku ishuri niho wari ubuzima bwanjye ubwo rero kugeza izi saha umunsi umwe umunota umwe iyo ushize ntari kumubona numva ari ikibazo kuri ngewe rero niyo mpamvu narinje kumureba imbaga nyine y'abantu umutima byanze kabisa umva natwe igihozo hano turamukumbiye cyane ukwezi rega gushize ni kunini pe kandi hano mu rwumva yaradusetsaga gusa nyine yambwiye ko namara kuruhuka mu modoka ndi bujye kumufata nta kibazo ahubwo ayo makuru mpaye niyo sawa buriya nanjye ahubwo tubimenyesha uhita umpamagara kuri fone noneho tumbwira tujye kumureba akimara kuva mu modoka ebana ndamushaka kabisa nahita nanamuha n'imana gusa ntubimubwire bibe nka sapurayizi ko turi bujyane birumvikana ntabwo nabimubwira ko turi bujyane ndashaka ko turi bumutungure nyine ni sapurayizi tugiye kumukorera si byo amakuru se ya mukecuru mukecuru ameze neza ati nta kibazo hari mu rugo twese tumeze neza nyine hari utwara ahugiyemo niyo mpamvu mutamubonye hari utwo arimo aratunganya nyine mu gikari ariko nta kibazo afite rero nyine ugomba kwitegura uburyo ki tugiye gutungura gihoza ariko ndakeka biri bumushimishe cyane nta kibazo rwose mwitayeho mwana we waje ukenewe gusa nyine biranezeza cyane iyo mbona uburyo umukunda uburyo nyine umwitaho noneho ku buryo n'ukwezi gushize atari hano uburyo nyine uba wahangayitse imana mukomereza bupe kandi nyine mujye muza hano mwumva mwisanzuye hano ni mu muryango nyine nyine biri mu bintu bigoye kuri iki gihe cyangwa muri iyi minsi kugira umuntu ukunda kandi namusezeranyije ikintu gikomeye namubwiye ko ntazigera mutendeka cyangwa nakigira abashurashuzi n'abahungu dukunze gukora ariko biranabugarije imeze ute se imeze bo cyakora urabanze pe ntabwo nakwica umugani rega iyo ufite amaguru ane ubugize atandatu abiri akoresha yayandi anakihuta cyane nibyo ariko ubona ko nanjye nkubita mbangura ubona se njye ntiteguye cyangwa mbibona kabisa mbona uvuye ku cyangwe umeze bo nta kibazo ariko ahubwo nawe gira vuba nyine ujye muri dushe hanyuma nyine usenge dukore akazi cyangwa mbyumva kabisa hanyuma nyine bise iyi kazi nyine kaba akazi rega mba naje nanjye narabyiteguye baranga kuza guhita ntinda nakwishimira ngo nayigire ndabona keya n'imyenda yose ndayikubaniramo ntugire ikibazo birumvikana reka ujye umenya yuko ndi byose kuri wowe akarine nawe uranyica uyu ariko nibyo ngomba none se nakwitayeho ndabona ninde wakwitaho mu gihe turi kumwe ngomba kuguha keya zishoboka zose urabona rero ndumva ntameze neza ndashaka ko ubanza kuntekera icyayi cya tangawizi nyinshi cyane ku buryo nimba ntawe ufite ubanza kujya kuyigura nubwo ndabona nyine wanyiteguye akurabona ndamushaka icyayi turashyira ipe icyayi mpano yanjye nushaka kumbwira ikiremo n'amata rwose hano haba hari buri kimwe ngo ntabwo waza ngo wicwe n'inzara ubwo se naba ndi mu ntoki umva umbwire rwose buri kimwe ndakigutegurira ntugire ikibazo ariko nawe ntumbwire ngo umeze nabi rwose umbabarire ndibaza ibyo ntekereje ntibibe ahubwo umere neza mbese karibu urashaka se mbanze dukore akazi cyangwa mbanze nyine ndashaka kumucyayi ndumva ntameze neza noneho ngiye muri dushe mbese nk'uvuye muri somo reka ntabwo uzi ko kariya kuriya kaba kaje gatuma uhumeka neza nyine urumva kugenda usohora imyanda kandi urabizi n'ubundi habamo no kuzana icyuya n'ubundi biriya ntabwo urabizi mu
Murashiri banze icyo ushaka ikikoro banze bari cyo hitamo ko ntabwo nakubangamira pe ah nta kibazo twabanze rira gahunda cyane nta kibazo nyuma twumva se kugira ngo wenda kuko cyo ushaka ni uko kita tujyana muri sawundi rombo nyine cyakira cyose n'iki n'icyakariya kakaho nyine uzamaze kumubonera sawundi ya hitri yombi bimeze neza reka hari ahantu umuntu atabakibasha kwikora Bashiri ibyo umwisura njye ndisanzuye nta kibazo rwose oya nta kibazo wese ko waranabikemuye uri ahantu hari ahantu niyo mpamvu njye ntabana n'ababyeyi cyangwa ikindi kiba eka nkakora icyo nshaka nisanzuye birumvikana reka twebwe ikipe nkawe mama wakamukontorora Rekana umvaga muvuga ariko kamenye uvuga nyine leta nyine mama urabona igikoze amaze ukwezi kose atari hano ubwo rero Chris yabyumvise nawe urabyumva ubwo yaje azi ko yageze n'ahangaha akoye uriya muhungu aramukunda cyane mama aramukunda ase ko mba numva cyose avuga ko atamu kose atamwiyumvamo azagera habyumva ariko mama uriya igikoze ubonye ubundi aba akora ariko ni gute wakwitesha umuhungu ugukunda kuriya abari mari bikiri kiko umva kukire buriya muri we umva yenda bitajyamo ariko mama kirisi turamukunda abizi uramukunda kandi nanjye ndamwemera nyine ndabizi nabaye umuko wacu ntabwo umva sinzi ariko nyine igihozo kisimba nzi ibintu aba ahugiyemo cyangwa keretse niba hari nk'inshuti yabonye sinzi none si veri washaka kujya ku kiyaga cya Tanganyika niba ushaka kujya kuriba amafaranga Goma nega ntabwo nabyihanganira urabona ko musaza wanjye adaheruka no kunsohokana rero ndashaka ko umereza amafaranga nanjye nkisohokana nyine nkagenda reka da ntagomba kugenda ntaragushakira umuntu uzagenda guprotokora akurinda hose kandi ujye witwara neza ntakagira umuntu ushaka kukuvogera undi ko turi mu cyiciro cya kane yego mama nyine mushake vuba ngiye nshaka kwisohokera rero urabona ko maze no gukora Chaka yine gusohoka ntago miro ani gihoza araza ryari uwo muri kugumya muvugana ntago arakubira hano ageze ya mama yambwiye ko nava mu modoka aribwo ari bumpamagara nyine nkajya kumufasha kandi na shiru nyine Kristo uri bujyana yambwiye ko amufite impano oya nako mama nta kibazo nta mpano ese kuvuga bivuga ubusa muko uwo muri nta kibazo ariko mabanye mvugiraga nyine ariko ntabwo niyo yaba ari nta kibazo ntese si sheri we impano ya mbere ikomeye ni uko turi mu mutungure nyine ntabwo surprise umva shaka siko turi bujyane njye ndumva afite urukumbuzi simbizi kereka uwa munyereko niba ndi mu muhobere nkamutera namushobora se ashobora mama nanjye ndamukumbuye ariko ubuzi yari hano ukuntu haba hasusuye twameze neza ndamukumbuye ntushobora kubyumva iminsi ishize ni myinshi ubu kwezi ndumva ari nk'umwaka maze jyewe njye birenze umwaka n'ubundi umubyeyi wese rega iyo umwana wamugiye ahantu kure wenda nk'icyumweru aba yumva yamukumbuye birumvikana ko uri kuvuga pe nawe yatinze ariko ariko mama nawe none se ko ari kuza n'imodoka nyine reka dutegereze Ndababaye. Kuko hari agasurprise nari nateguye gukora.
nanyine suka twabivuganye none ukaba ntunguye ba oya nta kibazo ahubwo tugende tugende tubiganira aka tugende tuganira ariko yini nyobera ku tugende nyine none se impano nyine wantikuriye indi banzi ukiri impano ni profit sha nyine urana nayo nabiteguye sibyo kandi twatumaze igihe tutabonana yari surprise nayo nabipanze nawe nayine sise sha nyine urabona nanjye nashatse gutungura mu buryo ntabwo nyine nashaka yuko nzabiteguye bagize bakoze ibintu byinshi cyane nayo nshaka kubatungura niyo mpamvu nyine ubona byagenze gutya nta birumvikana rwose ubundi iyo mpano ntigiye kutayimbwira yumva nyine mubwire sheri n'ubundi mpano nayo nayiguteguriye gusa nyine hari hashize igihe kandi nizere ko biri bugende neza ahubwo Chris uranyibukije nyine hari umukobwa wambwiye ngaragukunda ariko bimwe byo gupfa kuva secondary noneho agiye gutohora mbwire ko nkunda mpana ishimwe kabisa noneho banza sifa agiye kugera ku nzozi bize neza neza yambwiye ko akunda Chris bya hatari bimwe byo gupfa ahubwo se ko mbona atari kunshibiza ngo menye icyo mubwira niteguye kwakirana inkuru nziza n'umutima wanjye wose n'umubiri wanjye wose none se Chris urishuwa neza nyine uwo mukobwa wakwihebeye ubundi mbahuze umva watinze ahubwo cyangwa uburetse gato yambanze simbukire mu rugo njye kukuzanira ya mpano naguteguriye ntacyo ari kubanguke gira vuba dore nanjye nkumbuye mu rugo rwose nta kibazo rwose ndagenda nihuta banguke Jo. Como é que é? Não é isso? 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 Não é Ni yo mpamvu rero ngiye mbahana. Ese gihe kurahanga bimeze bite nyine kutagiye mu rugo. Kutegereje ndi wamenye ko se wenda badahari kuburyo uvuga ati reka mbanze mbarindire bahagere none nge nabona kubatunga. Oya, ahubwo hari umwana nyine twiganye niwe ndindire niyo mpamvu mpagaze ahanga. Eh, okay, se nimba ari ibyo. Ntacyo reka tumurindire asigaye ngo herekeze ngeze mu rugo. Hari ikibazo se? Oya, nta kibazo, ahubwo biranshimishije cyane. Ariko Yosha, umusatsi wawe kabisa shubumaze imyaka ingahe utetse uratinyuka ugakora kuri sheri wanjye wowe kandi sura yuko mwagiye mu byizo nk'irobe sheri izo zigenda oya umva Chris ibyo ni ibicukuzi ahubwo none ahangaha bamusubira mu bijya kuryama dore ndabona ntazi kumva abanza ntasoni oya abantu bajye bagira izo birobe umva Chris uko azi ibiki oya bira ni ibisanzwe ariko umuntu aratinyuka akaza akagukorakora kuri ya komisatsi nta kibazo ariko ubu kukubise umuntu ku bwanjye koko nta namwica kubera wowe mbese ibaze ndamutse nk'ubuzi ariko gihe wowe mwihoreje mbese ibi ngibi bakoze sibyo bibaye mbese iki ibyo ntabwo nabigira big deal cyane ariko sibyo kuko nta nubwo nari nazi ko umuntu akundana oya Lione ikibazo ntabwo ari icyo ngicyo ahubwo ikibazo ni ukuntu abagukubise ariko ubwoze ibintu wikururiye ubwo mama wiwe uramuzi cyangwa upfa gukubita gusa utabanje gutekereza mva mubwira sheri icyo yaba ari iki cyose ntabwo ashobora kuza kwivanga mu rukundo rwacu nubwo yaba atwaza imana ibitabo ibyo ntabwo yabinzanaho banza unyumve Chris ugabanyije aya magambo yawe y'ubusheri ibindi tuzaba tubivugana nyuma nta n'isoni rataliyone ni ukuri mbabarira kandi nawe mubabariye dore yawe utihangane rwose hasi sheri urasaba imbabazi z'icyo umuntu nk'uyu nguyu ariko sinaguye ko ngabanya ayo magambo yawe y'ubusheri wowe bagiye bigira intambara urabizi ko mu rugo tuba dufite abavoka ubu ngomba mujyanye ingo bakamufunga ariko urumva ko bako mwiganye ndamubabariye ariko sibyo no kuba nyine mwariganye ngira umutima mwiza ntabwo ntabwo mukira mu mufunga wakoze cyane n'ubwo imaze sheri rekana n'ibyo uyu nguyu yawe ngo reka nze nk'inyuma mva nta mpano yawe nshaka nakubwiye ko ngiye ntayikeneye nakubwiye ngo ugende ujye mu rugo uryame uruhuke n'impano yawe ngiye ntayo nshaka Eu não sei se você está aqui. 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 E
bavukiye watuje bagiye kureba mukuru wawe ko ako se mama ntagarampagara ubuje ndifata ngende ngende njye guhagarara ayo modoka komana mama mbabara rwose arampamaga nta nomero yanjye se afite cyangwa ntabwo twavuga ngende murakurira no munzira rero yesu we igihu urahumana uraho neza igihozo mana urabona amakuru maze ute karimu mwica biriya mbonye nibyo cyangwa se ibyo ndarota niko uriya muhungu mwari kumwe nuri Elione ni Lionelle uwo kwa Esteri we bari abantu nabazi umva bari abantu rwego bariho amwana we urashaka kwipasa muremure none se mama uriya muhungu ntumuzi myitwarire yewe ntayuzi kandi reba igihe Kristo yamaze ahangaha azi ko turi bujye kumutegereza inyembabarira umbwire uravuze ngo imyitwarire ye umva Lionelle agira imyitwarire myiza myiza umva hari umuntu uteye neza nkawe uzi ko Kristo amukubise urushyi arangiza akamubabarira ubwo se ngo murumva ari undi muntu ufite imyitwarire myiza nkawe ahubwo sinzi ko nabibabwira umva nkubwire giho impamvu bivuga ni uko uza rimwe mu kwezi ukongera ugasubirayo mama mureke nyine ngiye kuruhuka ndananiwe pe n'ibikapu nazanye nabisize ruguru nanze kwiruka nzana undi muntu kugira ngo atungure reka ngire nitera utuzi ubwo nimara kwitera utuzi turabwira umuntu agiye kubireba tumva naniwe pe ntabaze kamitera utuzi mbonye nini mama nene wibwari uriye Ijya wabwire ko uje kurya wari uri hehe nagiye ngeze hariya mu nzira mbona nyine umwana wa hariya kwa Imakire ngo pande kwa Imakire umva reka mbaga bakwira icyiciro cya mbere n'icya kabiri birakorana icya gatatu n'icya kane birakorana iryo jambo risubiza bakwiye ngo pande isilamu ko bakuzi ko ntamukunda kariko turi inshuti gusa muri bya ambiyanse ntakanagukoreho icya mbere n'icya kabiri birakorana icya gatatu n'icya kane biragendana arisubu mama ubundi ibyo bintu byose umbwiye ushatse kuvuga nta ndwara ugakwiye guca aho icyiciro cya mbere cyaciye n'icya kabiri cyaciye urumva n'icya gatatu twegeranye ntabwo wakagombye kugusuhuza ntabwo utunga urutoki wowe uri mu cyiciro cya kane ahubwo ndakubwiye ngo amaboko atarashya ntaramukanye niyo mpamvu rero ugomba kujya wimenya ugahagararira aho ngaho mama ugusukura urambungure yo nera ari umuhehesi uzi ko ngiye ejo bundi yampaye amafaranga ngo duhurire ahantu narangiza nkabyanga kandi buriya wasanga igihozo ni uko atazi ko uriya muhungu afite imico y'ubushurashuzi imeze uko nguwo mvine ahubwo ceceka iryo jambo ntongere kurivuga nanjye nje hano muri iyi nzu mubonye mukubise amaso numva ndatitiye ahubwo reka nkubaze imyitwarire y'uriya muhungu turibwira igihozo cyangwa ntituyimubwira muraho neza muraho tubashimiye kuba mukurikirana filimi zacu nk'abafana bacu cyangwa aba followers bacu turahangaha rero tubasaba ubufasha rwose subscribe naho tuzamukira naho dukura ubushobozi bwo kujya gukomeza gukora izindi filimi turabasaba rwose umuntu utari wakanda subscribe ayikande subscribe kandi warimo wayikanze biba bihagije ariko nimba utari wayikanda dufashe rwose kandi subscribe natwe turebe ko twazamuka dukomeze kuba ibihangano kandi byiza nibyo ni ukuri subscribe niwo dukura ubushobozi bwo kuguma tubagezaho filimi nk'uko muzifuza rwose nimudufashe ni ubufasha turi kubasaba ntabwo turi kubategeka rwose tubasabye tubinginga pe ntitubabare muziduhe mujye mukanda na like ndetse na comment mutazibagirwa muraho neza muraho tubashimiye kuba mukurikirana filimi zacu nk'abafana bacu cyangwa aba followers bacu turahangaha rero tubasaba ubufasha
rwose subscribe niho tuzamukira naho dukuru ubushobozi bwo kujya gukomeza gukora izindi filimi turabasaba rwose umuntu ari wakana subscribe ahi kandi subscribe kandi barimo yo wayikanze babihagije ako nimba utari wayikanda dufashe rwose kandi subscribe natwe turiye ko twazamuka dukomeze kuba ibihangano kandi byiza nibyo n'uguri subscribe niho dukuru ubushobozi bwo kuguma tubagezaho filimi nkuko muzifuza rwose nimudufashe n'ubufasha turi kubasaba ntabwo turi kubategeka rwose tubasabye tubinginga pe ntitubabare muzidure mujye mukanda na like ndetse na comment mutazibagirwa.